Ni kenshi ubundi cyane cyane abanyamujyi cyangwa se abatuye mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali wajya kubabaza amazina y'aho batuye bakahayoberwa, yemwe kubabaza icyitwa umuyobozi ubayobora byo bikaba ni nk'agahomera munwa. Nyamara ariko kuba benshi batuye mu mujyi wa Kigali batazi abayobozi cyangwa se imidugudu batuyemo, bavuga ko ngo kenshi ngo ariko babyuka bigendera, ndetse bo bakaba bavuga ko usanga umuntu aba yihugiyeho. Ibi ntibyakundaga kugaragara noneho mu bice by'icyaro, bo bavuga ko usanga baba baziranye baba abayobozi babayobora ndetse n'ibice batuyemo. Isantere yo mu Rwuma ni mu kagari ka Mbogo no mu murenge wa Kiziguro ni mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda. Tuhagera twatungwe no kubona bamwe mu baturage batazi abayobozi babayobora. Nawe uyumvire nk'aba ngaba uko babivuga. Meya muramuzi aya harimo abamuzi n'abatamuzi bose nk'abana batoya bamumenya bati uhora muzi nanjye namubonyeho rimwe yitwa nde meya wa Gatsibo ntago nigeze mbaza amazina ye niyo naba narayumvishije naba narayibagiye kitifu murenge se ibyo bintu byose ntago wabifatanya n'akandi kazi urimo ngo ubikurikirane kereka nkamwe muba ariko kazi mushinzwe ntabwo ushobora kumenya gitifu murenge ibyo ngibyo nanjye mba nabyibagiye Nese wakagari uramuzi? Wenda muzi. Yitwa nde? Mwita barya inyonza. Barya inyonza. Barya? Inyonza. Eh. Irindi ni gitifu. Irindi ni gitifu. Uwo murenge ntabwo umwanya mwabibonera. Ntabwo ubwo ubu aka kanya wenda nabyibagiye kubera ko nyishonje. Umuntu utubwiye hano ngo si ngombwa ko amenya meya. Meya wa Gatsibo yitwa nde? Yitwa Gasana Richard. Naho gitifu murenge? Ni umudamu agiye ubwo ntabwo izina rye ndi izina ntarabiyereka ari yaraje yaraje ariko ntabwo izina rye ndizi hari umuntu utubwiye hano ngo si ngombwa ko amenya meya meya wa Gatsibo yitwa nde yitwa Gasana Richard naho gitifu murenge ni umudamu agiye ubwo ntabwo izina rye ndi izina rye ntarabiyereka ari yaraje yaraje ariko ntabwo izina rye ndizi. Ibi byatumye dushaka no kumenya ko bazi gahunda ya leta iriho cyane cyane iyo kwambara agapfukamunwa mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus, ariko mu buryo bweruye uyu we atinda kagira ariko agapfukamunwa nkunda kukibagirwa kuko si ibintu byanjye agapfukamunwa ndakazi se byo kongera ubumwe bagiriwe mu rugo iwakibagiye kagura ngahe araka 600 biterwa niba rushaka Ibara rigihenda ni rihe njyewe nabwo uguze rimwe nago byose nazengurutse se ko nayashakaga kamwe kukambara nk'igihe kingana iki njyewe nkaguze vuba ntago ndabasha kubona igihe kamara niyo mpamvu ukibagirwa niyo mpamvu nanjye mwibagirwa kuko nabo nari nakakamenyera si muri aka gace gusa kandi uretse kuba ngo yibagirwa agapfukamunwa ubundi akigira ku isantere bisanzwe ushobora kuzenguruka isantere yose mu bantu bose bahari ukabona mu bantu batarenze 3 cyangwa 5 bambaye agapfukamunwa abandi bukagira ngo iki kibazo ntabwo kibareba ni ikibazo ushobora no kwibaza mu gihe abayobozi muri aka gace niba koko batiyereka abaturage cyangwa se batabaganiriza kugira ngo babwire amabwiriza abagezweho na gahunda zigezweho ndetse n'utayubahirije amenyeshwe ko hari ingamba ziba zarafashwe ndetse niba ari n'ibihano byateganijwe ko ashobora kubihabwa ni ikibazo kenshi abaturage bataba bashaka kumva dore ko nk'iyi ndwara ya coronavirus bavuga ko bataba bayizi bumva ko ngo yibera i Kigali ariko kandi nanone ku bijyanye no kutamenya abayobozi babo nabo bakavuga ko ngo niyo bamubonye yaje kubasura cyangwa se kubakoresha inama ngo babumva ko atari ngombwa kumenya amazina ye mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda ndi Celestin Nayirusha Maboko BTN TV.